naramusendirimbye ndabishoboye ngo ni ikimenyetso cy'ubukuri. Tuzamure Yesu w'Inazareti agiye kuvuga ngo quand vous mérissez spirituellement, vous présentez un plus grand don. Ngo imaze gukura mu mwuka ngo hari izindi mpano zizi utarusangaho. Ni ukuri kw'Imana. Izo gukiza indwara ziraza urusanzwe umuririmbyi, ariko igituma izindi impano zitaza ni uko dukoresha impano tukayiberamo uduhinja ba bebe spirituel qui porte des chaussons et des linges comme des enfants. Ni uko nicyo gituma abantu badahabwa izindi impano, ni uko batakuze muri yayindi cyangwa batayikoresheje neza. Umuntu akaba umuririmbyi imyaka itatu yasohora album ya mbere abantu bagatangara, akiyara akagira ngo ni igitangaza agahengama, agahenge k'imisaya kandi ntarwaye, agahenge ka amaguru kandi atishimiye kuba amatambi, akambara ibyo atajyaga yambara kandi yaraberwaga, agahindura indoro n'ishusho, agahamaga arutundu twose tutakwiriye tukamwambara. Yagize iyerekwa wenyine, none yambawe n'abantu batigeze bagira iyerekwa, bava kurimba bagasambana bagasomana mu nkike no hirya no hino, abo bakamwishyira arabungu ya kabiri kaza ari umukororombyo, iya gatatu ikaza ipfuye, habe no kumwumva tukamwumva kubera ko twabuze ibindi twumva. Kwakoresha umwanya uringaniye ibyo turaza no kumuvuga kugira ngo tujye kugendera dusome ijambo ry'Imana igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa isezerano rishya ibice ni 13 umurongo wa 36. Turaza no gusoma mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abagalatiya ibice 4 n'umurongo wa 4. Kuko Dawidi amaze gukora ibyo Imana yashatse mu gihe cye asinzira ashirwa kuri gasekuruza arabona. Dusubiremo niha gusa. Kuko Dawidi amaze gukora ibyo Imana yashatse mu gihe cye arasinzira ashirwa kuri gasekuruza arabona. Yandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abagalatiya ibice 4 umurongo wa 4. Galatiya ibice 4 n'umurongo wa 4 ndetse dusome n'uwa 5. Maze igihe gikwiriye gisohoye, Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana. Maze igihe gikwiriye gisohoye, Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo duheshe guhinduka abana b'Imana. Tongere dushime Imana dusenga. Seigneur des anges, dont mon cate caïman, je suis devant toi et devant un public si grand comme celui-ci. Je voudrais te rappeler tout en sachant que tu n'es pas en aucun cas oublié. Cette opportunité qui m'a été offerte ne doit pas passer inaperçue. Absolument. Tu dois y travailler lentement afin que tout un chacun de nous comprenne le plan divin envers lui. Je suis en train de condamner avec la toute dernière énergie fermée tout ce qui devrait physiquement, ouvertement, secrètement, d'une façon cachette, nous compromettre. Je suis en train de piétiner avec toute l'autorité que tu m'as offerte à Golgotha quand tu lances un cri d'alarme que tu es accompli. Voilà l'idéal qui doit encore émailler toute ma vie. Sûr et certain que je suis dans mon catéchisme. Je dois piétiner à travers cette parole qui a été faite chère. Plein de grâce, nous avons contemplé ta grâce semblable à celle du Fils unique et béni du Père. Tu vas accomplir nos rêves ce soir. Au nom de Jésus, nous condamnons tout ce qui devrait compromettre à ce public qui s'est présenté comme ça. Domo Katikaïman. Je lance un cri d'alarme, un cri vibre afin que tu me comprennes. Tu dois le faire parce que tu le fais à l'accoutumée. Tu ne peux jamais me délaisser. Je dois réussir là où j'ai complètement échoué. Parce que tu es un Dieu qui ne peut jamais m'abandonner sur mon propre sort. Tu dois encore déraciner tout ce qui devrait nous compromettre. Tu dois détruire des fois combre tout ce qui devrait distraire les gens afin qu'ils ne comprennent pas ce que tu as pu préparer pour eux. Donc, mon catéchisme, je suis sûr et certain que cette opportunité ne passera inaperçue. Tu dois y travailler ensemble afin que nous comprenions l'essence fondamentale de notre existence. Nous ne devons jamais perdre le temps que tu nous as offert gracieusement, gratuitement. Par contre, nous devons y récolter un plat inimaginable, mais tellement opérationnel, afin que tu puisses nous ravitailler ce que tu nous as promis. Ça date de longue haleine. Le monde est maladroit, ne peut jamais nous distraire.
soyez illogique. Mais tout en sachant très bien que tout ce que tu nous as recommandé sera bel et bien accompli. Voilà l'idéal qui devrait émailler toute notre vie jusqu'au plus profond de ce que nous avons été. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous t'avons supplié et nous t'applaudissons. Sashimwe cyane hari umugani yaho twakuriye wenge nakuriye wenda benshi bakuriye avuga ngo abaza kumena y'uburambya ngo bararagana uri mvugira avuga ngo abaje kwiga umurimo bakora babanza kumvikanaho na modalite nuko baza kubikora bambaye isaha ubu ni saa kumi n'imwe n'iminota cumi n'icyenda ariko natangiye n'icumi n'itanu kuvuga ngo nitugeza saa kumi n'ebyiri n'iminota cumi n'itanu aho tuzaba tugejeje turarekeraho kuko n'ubu ni twenda kubisoza yesu yabirangije na pahoro badusiga igice natwe tugomba gukomereza aho ngaho ariko mbere yo kugira icyo mvuga munasomye kiriya gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umwanditsi wacu witwa Luka ntabwo yagifunze asa nkaho yasize atarangije inkuru kugira ngo natwe tuzongere mu izacu nicyo gituma rero ndenda kubirangiza dutegereje umunsi w'amateka abapfuye igihe bazazukira ariko bapfuye bumwe n'abazageza icyo gihe bazakigeza nabo bumva abo ni bazumva impande eshatu zizavuga icyarimwe ariko gusoza umurimo umwe hazumvikana kirisitu ubwe inesera jambe represente parikikeseso azaba ahari humvikane rwizwi ry'amarayika uko bijya humvikane ngo n'impande y'imana bizaba bifite imirimo itandukanye ariko yuzuzanya kuri uwo munsi kirisitu azahamagara bapfuye basinziriye muri paradizo ijwi ry'amarayika ukomeye rizeye ikirere kugira ngo itorero ryidungere ryinjire mu bwami naho ijwi ry'impanda y'imana izabwira abazageza igihe icyo gihe ari bazima ngo nimuzamurwe muhindurwe ariko twazamura imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo bwana asifuwe sana ndashima ubutumire ndashima n'ubusabe byose byarashoreranye umunsi umwe nagiye gutarama ahantu numva nkumbuye gutarama ino hirya ya Nyungwe ariko umutima usimbira ahangaha tubivuganye na bishop twari duhamagaranye kuri telefone tubwirana andi makuru ariko ajyanye n'ubundi n'umurimo w'imana nibwo namubwiye iryo jambo aca icyumweru kimwe cyangwa cya kabiri nibwo pasiteri Kado nawe twabivuganyeho tuza kumvikana ku munsi uza kubasura ariko hagati ubwo nagize ibibazo byijwe kandi aribyo ndi bukoreshe Kado twatelefonanye na saraye ntacyo kinsaraje ariko kandi na sarusi n'ubundi ntashabaye gikomeye iyo mpano ishyira ikuzimu igakurayo niyo n'ubundi ivanga ibye ikabiteranya kuri dozi ikwiriye asifuwe sana icyo cyatumye rero mboneka hano naje ntekereza nsanga abanyafurika twateye imbere ariko nanone hari ibintu twibagiwe kuvuga no gukora nibajije ngo se n'inshuro zingahe ngeze hano nsanga ntazizi kubera ko ntanditse ndavuga ngo se mwebwe murazizi mwaranditse namwe nsanga birashoboka ko byabaciyeho ariko burya amateka niyo abazungu bashingiraho arishive niyo bashingiraho bakanayubakiraho kuko isitwari abayize amateka hari ibintu bitatu akora bivuga ko l'isitwari est une science qui étudie le passé pour comprendre le présent et envisager l'avenir ngo ni ikiga isitwari ngo yige ibyashize kugira ngo twumve ibya none ngo tuzubakire ejo bizaza abazungu bamaze gutangira kwandika nta kintu basize hari ibice bita nka bitanu by'amateka abayize barabizi hari icyo bita ngo ni prehistoire ni imbere y'inyandiko hakaza icyo bita ngo ni antikite ni imbere y'ivuka rya Yesu ariya mama akomeye yagiye abaho hamwe y'abaroma mezopotamiya igiputa ni imbere haza icyo bita ngo ni mwayenaje iyo uvuze vuba uhita mwayenaje ariko ni mwayenaje ni igihe kiri hagati nicyo gihe Yesu yavutseho haza n'ikindi gihe cyitwa ta moderne kiza gusimburwa n'igihe tukirimo cyitwa epoke contemporaine rero kuva inyandiko yatangira abazungu nta kintu basize inyuma nicyo gituma batubwira amateka ya mbere y'ivuka rya Yesu tukayakunda uyu munsi bakatubwira n'ibyo Yesu yakoze kubera ko banditse ariko hamwe n'ibyo hari aho Imana yabyanditse n'ubwo njyewe ntanditse niko Nehemiya yavugaga iyo mbaraga gukora umurimo w'Imana yaravuga ngo iki ngiki nacyo uzakinyibukireho Imana izanyibukire kandi namwe izabibukire kukunyakira nanjye nyibukire kubasanga kuvuga rero ko dufite ubushuti bukomeye kandi bushingiye ku mateka yo gukundana ntatuba dukabije ni ko uyu mugabo uherutse gupfa witwa David Yongcho yaravuze ngo Imana ye yacu n'Imana ngo ishingiye ku gihango twagiranye hari igihango abantu bagirana rero batanywanya amaraso ariko kandi bakabikorera mu isi y'umwuka hakika ya Mungu kubera ko mu ntumira nkaza nanjye nkabibasaba bigakunda icyo ni igihango
nabonye bishop yasohotse ariko turashimiye kuko yatwakiriye turabona na madame we imana nawe umugisha turabona pasteur kato twashoboye kuvugana turanabonana ariko nyuma bwa ngundi nagize nk'akandi kagorane kari gutuma ntaboneka ariko ndasenga cyane ngo gakurwe sinkavuze wari undi mutego nawo ariko utaranshibukanye wafashe ubusa ubu ni imvura turi tuzamurire Yesu w'i Nazareti asifuwe sana nakiriye pasteur Faustin ari hano hagize iminsi ku bibazo bindi bitari byivuga butumwa ariko nanone kubera ko yari azi ko ndaha kandi nawe akunda gutarama imana iguha umugisha pasteur turakwakiriye cyane niwe dukorana umurimo w'imana kuko pasteur Kado yabivuze hari igihe bihurira na kwarino ariko hari igihe twazaga mu bitaramo biteranira ubundi turi kumwe nawe rero ntabwo yareka kuza naje kubera ko dukorana nawe agize ahajya mpari najeyo kuko dukorana umurimo umwe w'imana kandi dufite urugendo rumwe abantu bose banzi ndabakiriye abatanzi ndabakiriye abankunda cyane ndabakiriye abankunda bakagiraho bagarukira ndabakiriye abatishima cyane ndabakiriye ariko ntabwo bari mu nzu y'imana abona bari hanze muri uyu mugoroba nzamuha icyubahiro cy'imana yaremye ijuru n'isi imana ihimbazwe cyane ijambo tugiye kuganira riravuga ngo tahura unakoresha igihe cyawe imana yaguhaye icya mbere ni ukugitahura icya kabiri ni ukugikoresha turashima imana ko muri iki gihe yadukomoreye ubushize nari hano ariko isa nk'aho korona cyangwa se covid 19 gikomeye n'ubu birakomeye ariko kandi hari ikintu cyakozwe cyanakozwe n'abantu cyakozwe nyine n'ubushake bw'imana ikoreye mu bantu kudakorera mu biti none ubu dushobora guterana muri ubu buryo murabona ko twanemerewe ko iminsi yose dushobora guterana turamutse dufite aho duteranira kandi dufite impamvu ituma duterana nabyo twarabikomoreye turashima imana yabikoze tudatinze cyane zituza gufata umwanya urenze isaha si ntoya ariko kandi si nini ku muntu izi minsi hano ntegereje kuba hano ariko kandi si ntoya kuko umuntu aba ageze i Nairobi kubera iyo mpamvu rero si ndende cyane ku muntu ufite icyo avuga ariko si ngufi kandi kugira ngo umuntu abone icyo yasobanura turagishimye icyo gihe cy'isaha imana ishimwe cyane rero ntituganira rwose kuko byafata seminari igihe kirekire ariko igihe reka tugifate nko muri definition igihe kirasobanura iki igihe ni umwanya ubarwa mu myaka bagahera ku kinyagihumbi bita millenaire ukaza ku byo bita ikinyejana ariyo siecle ikagera no mu myaka icumi bita decennie mu gifaransa bikamanuka bikagera ku mwaka umwe bikamanuka bikagera ku kwezi bikamanuka bikagera ku cumweru bikagaruka bikamera ku munsi bikagera ku masaha iminota ndetse no ku masegonda dore ikintu gikomeye kiri mu gihe igihe kigenwa n'imana ariko kigakoreshwa n'abantu icyo mucumve neza igihe kigenwa n'imana kigakoreshwa n'abantu amasaha y'umuntu arangana kuri perezida wa leta z'ubumwe za amerika nicyo gihugu cy'igihangange ku isi no kugeza ku muntu ubana n'umumuga usabiriza uri mu rwanda baranganya amasaha bose ni 24 ku munsi ushobora kugura ibintu bihenda ariko ntiwagura amasaha ntiwagura n'igihe nicyo gituma ashaka kukubwira ko igihe imana yaguhaye uramutse utatitayeho nta gihe cy'inyongera kizabaho mu gihe ushobora kuba igihangange cyangwa ukaba isuzugura ushobora kumenyekana cyangwa ukaba intamenyekana ushobora gukira cyangwa ugakena ushobora gukundwa cyangwa ntukundwe ushobora kuba ikirangirire cyangwa ukaba umuntu utazwi no muri karitsiye keretse wowe wiyizi wenyine ushobora kuba umutunzi n'umuherwe kimwe n'uko waba umukene ndashoboye kwita umutindi nta n'ubaho umutindi n'uwo atahuye ko ariko ameze ariko umutindi si utunze bike igihe rero kiragoye kirakomeye kigomba kwitabwaho ariko reka nkubwire ko muri ibyo byose turaza kurangiza tukubwira ngo ese igihe ugomba kugifata gute tumaze gusoma tutaragera ahangaha twasomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa tumaze gusoma mu gitabo cy'abagalatiya ibice 4 n'umurongo wa 4 ahangaha Yesu yavutse mu gihe cye yari yarabanje gukora imirimo ikomeye
ikomeye cyane ariko ayikora atari yagaragara mu mubiri niba warambuye isi hakurya umuntu arambura agakeka cyangwa umusanga agiye gushimangira imisozi ayishimangiza ikiganza niyo nyundo agiye gupima umukungu uri mu isi ngo upimishe indengo kagacupa ka sarisa ngo awushiramo arawufata niba watanze uburabyo ku misozi yose no mu bishanga no mu bibaya niba watanze ubuzima ku bintu byose biriho ndetse abiha n'umwuka abyandikaho ijambo ry'urukundo rya data wa twese umukatika imana yobu amaze kubona ibibazo byamubanye myinshi yashatse kubaza imana ishitekereza imana iramubwira ngo reka nkubwire uko nteye ishoge yesu yari ataraba sauti moja ili ni uliza wajua nili kufanyia nini kwa ajili yako niliteswa sana ufike kwangu kwani nakupenda kwa ajili yako dumu katika imani tuzamuri imani haleluya nilipokuwa huku duniani wakanitia taji ya miiba na sikupamba fedha na dhahabu lakini maji raha na uchungu na sikupamba lakini maji raha na uchungu Goligota nilifika siku moja na nilikufa juu ya msalaba tazama kati ka mikono yangu nimekuchora e mtoto wangu dumu katika imani tazama kati tuzamure Yesu wa Nazareti haleluya haleluya roho nini naimba nimejiweka mikononi mwako na Yesu wana niongoza sasa nifike inchi zuri huko juu zungarahari ukanda gato ni minota mike sintamba cyane uyu munsi navuze ngo reka mbyirinde kugira ngo mvuge ijambo riri kumuti ariko nimba hari yasohotse Goligota nilifika siku moja na nilikufa juu ya msalaba tazama kati ka mikono yangu nimekuchora e mtoto wangu rero icyo nari maze kuvuga hano bwana wetu sifuwe sana Yesu yagaragaye mbere agaragara mu mapicha agaragara mu byaremwe byose agaragara mu bakura mbere agaragara mu buhanuzi agaragara mu byanditswe byera bya bindi Paulo yandikiye Timoteyo ngo ibyanditswe byera byose byahomeswe n'Imana ngo kandi bigira umumaro mu buryo bune icya mbere ngo kwigisha umuntu icya kabiri ngo kumutunganya icya gatatu ngo kumwemeza ibyaha bye icya kane ngo kumuhanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashitse bimuhesha gukora imirimo yose myiza y'Imana yari mu buhanuzi kuva mu buhanuzi uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuwe sindi buvuge ibyo Yesu yitwaga byose ariko ndagenda komoza mbereye ku gice kimwe cy'ibitabo ukageza n'ikindi kuko muri Bibiliya hari ibitabo byita ngo ni le livre pentateque cyangwa se ibitabo by'amategeko bya Mose igitabo cya mbere n'itangiriro Yesu hangaha yitwaga uruzaro rw'umugore la progeniture de la femme igitabo giheka muri ibi bitabo byitwa ibya Mose ni igitabo cyo gutegeka kwa kabiri Yesu yitwa notre liberateur n'umucunguzi wacu wava mu bitabo by'amateka urahera kuri Yosua ukageza muri Esteri Yosua Yesu yitwa umugaba w'ingabo z'Uwiteka nimwibuke igihe Yosua yaramubaje ngo se uruwo mubashi cyangwa uruwo mubabisha bacu hari sho marayika yasubije yaravuje ngo nje nonaha kugira ngo mbere ingabo z'Uwiteka umugabo ahangaha hagaragara ko ari umugabo w'ingabo wagera muri Esteri akaba umufatanyabikorwa wo mu ijuru notre allié céleste hakaza ikindi gice cy'ibitabo cya gatatu cyitwa ibitabo z'ubusizi cyangwa se le livre poétique kirahera kuri Yobu ugasoreza mu ndirimbo ya Salomo muri Yobu Yesu ngo yahindutse bwana wetu asifiwe ngo ni umucunguzi wanjye Yobu amaze kwibaza ibibazo byinshi yageze avuga ngo reka ushyampa ibyo byose nabonye ngo byandike ku rutare ngo kandi byandikishe ikaramu y'isasu kugira ngo bitazasibika ariko ngo aza kwisanga afite ikintu kimwe
wewe ibyo ngibyo ko ntabishoboye aravuga ngo icyonzi nuko umucunguzi wanje ariho ngo kandi amaherezo azahagarara ku isi uruhu rwanje nirubara kubora ngo nzareba imana kandi nzarebesha amaso asifiwe sa wagera mu ndirimbo ya Salomo Yesu agahinduka umukunzi wanje hakaza ibitabo by'ubuhanuzi hari abahanuzi bitwa ko ari bakuru n'abandi bitwa ko ari batoya abakuru ni batanu abatoya ni cumi n'abiri urahera umuhanuzi bwa Yesaya ukagera muri Malaki aho hose muri ibyo bitabo Yesu yahindutse umuhanuzi wari waravuzwe ukaza mu isezerano rishya hari ubutumwa bune le quatre évangiles guhera muri Matayo ukarangirira muri Yohana muri Matayo Yesu yagaragaye ari umwana muri Yohana agaragara ari umwana w'Imana ukaza mu bitabo byitwa izindi nzandiko ariko tutarazigeramo hari igitabo cyitwa ngo nice amateka cy'isezerano rishya ibyakozwe n'intumwa Yesu yagaragaye uwahinduriwe yambikwa imbaraga naho biriya bitabo byose bitareze pitre biriya bitabo uhereye mu rwandiko rw'abaroma ukagera mu rwandiko rwa yuda biriya bitabo byose Yesu agaragara nk'umwami uri iburyo bwa data wagera mu gitabo cy'ibyahishuwe ari cyo cya nyuma Yesu akagaragara nk'umwamuje kandi wimye ingoma ugiye kuganza Yesu yaburi ari muri ibi byose ariko hari impamvu yatumaga igihe cyari kitaragera iki gihe twasomye twavuze ngo igihe gikwiriye gisohoye ndumu katika Imana ngo Kristo Imana yohereza umwana wayo ngo watwawe wabyawe n'umugore kandi utwarwa n'amategeko kugira ngo natwe ducungure twebwe dutwarwa nayo ariko mbere kugira ngo avuke hari impamvu zabanje kuzura reka nkubwire mwene data nushaka gukoresha igihe cyawe neza hari impamvu zihari zimwe wirengagije n'izindi utige zisobanukirwa ariko ngutangarije ko igihe cyawe cyageze kuko ikindi Imana yaturemeye rukumbi ni ukwihimbaza ibindi byose ni inyongera kugira ngo tuzamare ya myaka Imana yatugeneye ikimenye imenye umunyabwenge yaravuze ngo ikintu cyose ngo uzatekereza ku munota wa nyuma ngo nico kizaba gihize ibindi byose wabayeho nta muntu n'umwe uja gupfa ngo atekereze imodoka yihenda ucyayi mushyiramo ngo yumve rekomforo yayo nta nibuka ko afite imodoka nta muntu utekereza agiye gupfa ngo atekereze igitanda cye gihenda harimo n'ibitanda bigira amapine bifite na za telekomande ngo umuntu hamagarire muri salo kikamutwara mu cyumba cyo kuryama nubwo ugiye gupfa ntiwatekereza icyo gitanda nta n'ujya ugitekereza ahubwo ntumenya n'icyo uryamyeho nta muntu ugitekereza medaye yambitswe agiye gupfa ngo nibayizane bayitere mu ijosi ngo arebe ukuntu imumere nta nibuka ko yigeze asitsindira hakika ya Mungu nta utekereza ngo niyo muhe carnet de banque de cheque agira muri banque ntiyibuka ko yigeze gutungana amafaranga ntaca kimumariye ariko ngo ikintu umuntu yibuka ngo ajya yibuka ngo se niki nakoreye Imana mu kubaho kwanje cya kindi wibuka ku munota wa nyuma asifiwe sana ngo nico kigira kamaro naye ibindi byose bizarangira icyakora biraturyohera tukiriho hari umunyabwenge wavuze ngo se kine pa eternel et eternel ma inutile ngo ikintu cyose kitazaba hiteka ngo kizahora hiteka kitagira kamaro dumu katika Imana iyo cyari kigeze rero ko Yesu avuka ariko kugira ngo avuke hari hari ibintu byari bihari ku isi byateye Yesu guhita avuka icya mbere ngo icyaha cyari cyarahindutse ubuhanga abantu bari baragize icyaha ku buhanga ndabarahiye ubu ngubu icyaha cyabaye ubuhanga kibabwiye neruye ndacishe ku ruhande icyaha cyabaye ubuhanga televiziyo tureba zogeza icyaha iyo ninjiye mu mazu menshi nkinjira ahantu henshi ni gake cyane ku ijana sanga abantu bareba inyigisho cyangwa indirimbo z'Imana bareba filime z'ubwoko bubiri filime ya mbere ni intambara abantu batangiza basangira bagasoza bicana niyo mitwe nica mitwe y'abana bacu n'abagore bacu natwe ubwacu nica imitwe yacu yakiriye uzazane filime yivuga butumwa ishyire mu rugo urebe ko bayireba abandi bazareba udufilime tudutente abantu nizo byandika mu mutwe kurya ku cyaha cyabaye ubuhanga muzareba bamizike baririmba indirimbo ni nkeya ariko imyambaro y'urukoza soni niyo myinshi umuhungu ahinduranya abakobwa bose bambaye ubusa mu rwego rutandukanye ahindura inyuma agahindura n'imbere akerekana imucondo akerekana amaguru ubwo mvuze bukeya nanga kubivuga neza
ariko namwe muhiyandikire murahaza umumizitse cyangwa undi muntu uko cyaha cyabaye ubuhanga abakinnyi b'ibihanganga aba ngaba bahembwa menshi abanyamakuru barabogeza barabakogeza naho basambaniye ngo yatandukanye n'umugore ngo ariko hari undi mukobwa binjiranye wishatumye atamunyuza ngo mu muryango wa VIP ngo kwari kugira ngo umugore we atabimenya twebwe twamwita igihangange ariko ubuhangange bwe bwubakiye kuzaha ikindi cya kabiri ngo ingeso mbi ngo zari zarabaye umugabane umwe n'idini ubu ngubu I Buraya no mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi iyo mvuze uburengerazuba bw'isi muzumve mu Gifaransa ce sont les pays de l'Occident tuvuga leta z'umwe za Amerika ubuyapani n'ibihugu bikize by'i Buraya nizo bihugu byitwa ngo n'iby'uburengerazuba bw'isi iyi myifatire n'imyitwarire dufite ni fotokopi neza yaho ngaho ingeso mbi yinjiye mu matorero n'imico ipfuye natwe tugenda gufata ndabona umuntu wambwiye uri hanze arambwira ngo mugabo aherutse kurira indege ngo agiye kogana n'umukazana wiwe muri pisine yurira indege aravuga ati nasabye konje kugira ngo njye kogana n'umukazana sinamubonye neza igihe twamuzanye mu rugo ariko nzamubona muri pisine reka mbabwire bene data kandi abo ngabo barasenga ambwira umugabo w'umupasiteri wanze kuzara ngo azarere injangwe tuzageza igihe natwe dukunda injangwe dukunde nimbwa ndende barambwiye hano I Kigali ngo abantu bakize bose bakora siporo b'abakobwa ngo basabye base kubagurira imbwa imbwa ndende ya miliyoni irya 200,000 ku kwezi ngo akajya muri mucaka muri siporo afite imbwa akumva ngo arahezagiwe cyane ni uko imbwa zatangiye I Burayi kandi reka mbabwire niko bashingira batinganye niko itegeko risohoka rya leta rigahura n'iry'idini uko ingeso mbi reka mbabwire kugira ngo umenye imana no kumenya ibihe ukamenya gusoma page yanditse ibihe ngo urwanga umuntu yangaga ijuru ngo yari yarabaye nk'indwara idakira uko kwanga ijuru si ukurituka kwanga imana si ukwishahuza oya umurimbyi yaravuze ngo abanga imana ntibayisenge ngo bazapfa bose be kwibuka kudasenga imana umurimbyi yabiririmbye neza aravuga ngo uyesenge uwiteka ukunze ngo utaraza habuze n'umuhamagara ko namuhamagaye ntabwo yatugiriye neza mumubwiraze nimba hari kandi nimba hari undi mucuranzi kuko ndi kumva ibicuro bya disketi nimba hari undi mucuranzi ubizi natambuke mureke tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya tuzamurire uwe wera wa Isiraheli tumupepeye Bwana ari yahaye mbaye habadirike haleluya ndashaka ko mumenye ingeso zisi Yesu bin Nazareth tumupepeye Bwana mbaye habadirike haleluya nari maze kuvuga urwanga umuntu yangaga imana rwari rumaze kuba nk'indwara idakira ngo byari maze kugaragara ijuru n'isi ko umuntu adashobora kuzanzamuka hatabaye ukuboko kw'imana imana ngo yari yaragaragaye mu byo yaremye ngo yagomba kugaragara mu shusho y'umuntu ikazi gakora ku bantu igihe cyari kigeze kubikora ni wowe ubishoboye
tuzamurire imana yacu ibiganza. Haleluya. Umugabo umwe nasenge mana yera le prete eta elandre langa azofen skile mwami Yesu, imbaraga zawe data zikore ku mitima y'abantu. Reka abantu bahindurwa n'ijambo ryawe. Reka abantu bahumuke bakubone. Reka babone ibitangaza byawe n'imirimo yawe wamana. Icyaduha uyu mugoroba ugatambuka ukitamurura abantu kandi bakongera bakakumenya bagaca bugufi bagahindishwa imishitsi no kumva utambutse. Icyampa mana izina ryawe rikegera abantu, abantu bakakwirebera, abantu bakakubona, bakagutahura, abantu bakumva neza biciye mu bushake bwawe. Komeza utugirire neza mana, ndagushima kuko hejuru yawe nta yindi mana nta neza abaho. Bisenze mu izina rya Yesu, amen. Tanga haleluya. Bwana sifiwe. Duhe imana icyubahiro. Le prite est un fait le grec menihimia. Tu sais mon ibigaza byacu. Ya haleluya! Haleluya! Mana we, twongere duheze uwiteka imana ya Israheli. Imana yacu icyubahiro. Mana ikomeye. Ya haleluya! Imana ishimwe. Bwana wetu wasifiwe. Na wa undi wari wabanjije imana imumukisha kuko igikomeye n'ubushake kandi ari ubushake ari ubushobozi imana ipasteri umukisha asifiwe sana. Nari maze kuvuga ngo icyaha imana yari yaravuganye n'abantu ikoresheje amashusho, ikoresheje ibyaremwe, ikoresheje ibimenyetso igihe cyari kigeze kuganira n'umuntu imbona kubona. Ariko kandi kugira ngo Kristo aze umwumve kino kintu, il a dévoilé son visage qui était éclaircissant. Ubya twikiriye ubumanga bwayo ibutwikiriza umwenda wa kimuntu. Yesu amanuka ku ngazi ihuza isi n'ijuru yambaye umubiri w'umuntu kugira ngo umuntu w'umwaka kandi ufite umubiri upfa ashobore kureba Imana kandi abiho. Nimwumve kino kintu, Imana ntiyidungeraga Kristo wafite ubwiza yahoranye. Habe n'igihe yaragiye kujya mu ijuru yaravuze ngo data ngarure icyubahiro nahoranye mu ijuru n'usi bitari byabaho ngo kuko narangije gukora umurimo wambaye. Yamanutse ku ngazi ihuza ijuru n'isi yatwikiriye ubumana bwayo. Habe na Mose waganiraga na Kristo ku musozi yamanukaga Abisirayeli bagatinya kumureba mu maso. Uko amasaha agenda yiyongera niko uwo muco ugenda urangira. Nababwiraga iminsi 12 Yesu ahuriyeho na Mose, ariko siyo ntego yanjye. Mubyo bari bahuje kwari ukuri abagirano. Yesu ageze ku musozi bwije mu kagoroba mu ishusho yiwe yararabagiranye. Petero, Yakobo na Yohana nibo bamubonye gusa, babona Mose, babona na Eliya. Njya nibaza ikibazo gikomeye ngo se ni gute babamenye batari batunze foto zabo. Ariko nibuka ko umurimbyi yaririmbye ngo Kristo tuzamumenyera ngo ku nkovu z'imberere ngo kandi abamucumise bose ngo bazamuburogera. Reka nkubwiye ko amabanga y'abasenga Imana bahishurirwa ibitagaragara kandi gukomera ku muntu z'ubutunzi n'imbaraga. Oya, hari umunyabwenge wavuze ngo imbaraga z'umwuka ngo umuntu utaguma kuzigira igihe kimwe ngo ahubwo zigomba kuba umugabane n'umugize. Imbaraga z'umwuka zigomba kuba umwe mu mugabane ugize abana b'abantu. Sinzaze muri 2020 ngo mbwirize, ninza muri 2023 tume kandi nkumwe mu buryo bundi. Oya, naranze kandi sinje wanze. Ni amasezerano n'igihango twagiranye n'Imana shingiye ku ijambo yongisho yavuze ngo imibanire yanje n'imbi umuntu n'Imana mushingiye ku gihango bagiranye. Sinzapfa nzarama ntekereza abantu bitangaza Uwiteka yakoze. Je ne mourrai pas subitement, je ne mourrai pas précocement, absolument pas, je vivrai pendant très longtemps. Fait que je puisse annoncer aux gens les œuvres grandioses que le Seigneur m'aurait rendu. Il ne peut jamais me délaisser même si le monde serait ainsi. L'amour spirituel reste fructueux. Même si nous passons, nous descendons sur les collines, nous montons sur d'autres. Mais le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob reste réel, quels que soient nos états d'âme. Je pense que le moment est vient
ulerenye des abominations prendra fin. Harumya bwenge bavuze ngo nukuri ngo Dieu ne peut pas et ne pourra pas supporter ce monde impi pendant très longtemps. Le moment vient où le règne des abominations prendra fin. Oui, mais tu es là, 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 ngo tuvuge ngo ngwino umwami kandi uganze ndabarahiye tugomba gusoma ibi indi mpamvu yatumye Yesu aza ngo amadini ya gipagani ngo yaramaze gutakaza ubushobozi yarafite mu baturage ngo bari barambiwe n'imigani y'ibihimbano ngo n'ibitangaza bitagira iyo biva n'iyo bije reka mbabwire ko izi ndirimbo turirimba iyo zitavanze n'amasengesho n'imbyino zisa n'ubusa ni nacyo gituma kenshi abantu bataryoherwa kandi mwabagaburiye si mwebwe kiri urubanza badasenga kuko muri byera byo ngugiye nsenga uwiteka ngo kujya kumara umubabaro ngo kugeza igihe nzagera iwe ngo mwirebereze mu ijuru ngo niyambuye umubiri ufite nambaye kudafiteka ngo icyo gihe nzasezera kuye byo gusenga aravuga ngo ugiye nsenga uwiteka ngo biyemeza yuko asubiza ngo ategereje abana be ngo bamusange abakenura ngo ndamwihereje rwose kuko yampambaga yuga ngo niringiye bwa muntu ubwe nogeje ibihe bye byo gusenga agiye gusoza igitero cyanyuma ibi guhora nse uwiteka kuje kumara mubabaro kugezaho zageriwe mwire berengeze mu ijuru ako ndatanga niyambuyo mubirufa nambaye kudafiteka ubwo nibwo nzasezere kubihe byiza byo gusenga he reka babwire reka warene yaranditse ngo uyikore umurimo ujanye n'impano yawe ngo ni byiza ngo ari kwikoza uwundi kubera kwihambira no kugukunda ngo ni ikimenyetso cyo gukura ni ikimenyetso cyo gukura hakika ukunda umuvuga butumwa ariko ndamusendirimbye ntabishoboye ngo ni ikimenyetso cyo gukura tuzamure Yesu w'Inazareti agiye kuvuga aravuga ngo quand vous mérissez spirituellement vous présentez un plus grand don ngo iyo umaze gukura mu mwuka ngo hari izindi mpano ziza utarusangaho ukuri kw'Imana izo gukiza indwara ziraza urusanzwe umuririmbyi ariko igituma izindi impano zitaza ni uko dukoresha impano tukayiberamo uduhinja ba bebe spirituel qui porte des chaussons et des linges comme des enfants ni uko nicyo gituma abantu badahabwa izindi impano ni uko batakuze muri ya yindi cyangwa batayikoresheje neza umuntu akaba umurimbyi imyaka itatu yasohora album ya mbere abantu bagatangara akiyara akagira ngo ni igitangaza agahengama agahenge kimisaya kandi tarwaye agahenge ka amaguru kandi atishimiye kuba matambi akambara ibyo atagiye yambara kandi yaraberwaga agahindura indoro n'ishusho agahamaga arutundu twose tutakwiriye tukamwambara yagize iyerekwa wenyine none yambawe n'abantu batigeza bagira iyerekwa bava kurimba bagasambana bagasomana mu nkike naho hirya no hino abo bakamwishyira arabungu ya kabiri kaza ari umukororombya iya gatatu ikaza ipfuye habe no kumwumva tukamwumva kubera ko twabuze ibindi twumva chose ikindi ni ukudakura mais quand vous grand vous mirisez spirituellement vous présentez un plus grand nombre de dons ngo ugaragaza izindi mpano z'Imana reka mbabwire bene data amadini ya gipagani yaramaze gutakaza agaciro habe n'imbyino z'akamenyero zizatakaza agaciro cyo gutuma kitwa zagaruka ndabarahiye Imana yo mu ijuru imbyino ziza nyuma y'amasengesho naye imbyino zose ziza ngo zize guherekezwa n'ibyishimo bitagira amasengesho reka mbabwire ese iyo tubyina disikete twese tukanezerwa ahandi hose ukabona muvuma yabaye ese tuvuge ko disikete ari bamwe Imana c'est un aliment de masse nicyo kurya cya rusange kurya ni kawunga Imana ntiba mu gisirimba Imana iba mu gisirimba cy'uwasenze ikaba mu ijambo ry'uwasenze n'amasengesho y'uwasenze n'akaririmbo gatoya gusa hari abagore ahantu twari dutuye mu giturage babaga bakoze imirimo myinshi nabo nk'uko mugize inyuvuga hari kubwira abamara kuryamisha abagabo n'abana agafata agati nta ngoma nta muziki nta kitari akakagira umurisho akavuza inkingi y'inzu y'igiti y'umugani akavuza akavuga ngo niboneye urukundo rw'umukiza urwo rukundo nirwo runezeza afite izina Yesu wankunze ni mana data n'umwana we Yesu
nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe mana nawe Yesu Kristo nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe mana nawe Yesu Kristo yandi imbere ya wenda umwana muto icyo nkwiriye n'ugufashwa rwose mu bintu byose mu kubaho kwanjye mu gihengera gezwa muri iyi si komeza mwami singendeje nyine umbe hafi mu rugendo rwanjye komeza mwami singendeje nyine umbe hafi mu rugendo rwanjye kora umugore atangiye kurira haba ku cumweru agakenyerera mu kinyamabere ukabona ko afata ipeni undi agafata akagoma imana ikamanuka ariko hari igihe imana inanirwa kumanuka mu kizungu ikananirwa kumanuka muri ibi byose bimeze ariko yewe ni igitangaza ikananirwa kumanuka muri ibi bimeze gutyo ikananirwa kumanuka ku muntu wambaye ikoti na karavati ikamanuka ku muntu wambaye gusoka na butsi ariko ndatanga urabona ko najanishije ari ikoti ari ishati ni umukara c'est bien ara karavati c'est d'accord ara amasogisi c'est bien utilisé ariko imana ntimanuke umugabo ugiranye butsi kabiri utarahinduye amasogisi wambaye butsi n'ishati igize ibyo umweru bibiri n'iminsi ibiri itameswa yabyisirimba gusa n'umukaba wacikaguritse ufite intoboro hose yagira ngo pa ijuru rigakinguka ukabona ibiri inyuma ariko mureke tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya izo si ikindi n'imbaraga z'imana dumu katika imani imbaraga zigakinguka yo haleluya dumu katika imani kata milima eleza tukafa yatimiza kazi ya Bwana imani ikamanuka umukecuru ufite imatera ishaje no mu cyumba cy'abashyitsi hari akamatera kashaje batinya kuryamisha umushyitsi n'udushuka twacitse ku misozo umushyitsi yaharara uturutse mu giturage ufite imana akerekwa ikanisa ryose uwo mugoroba akabwira abapasiteri ibyo bazakora ariko twebwe mayoneze umugati werekejwe n'amagi icyayi cy'amata inyama zo mu nda imboga rwatsi amatunda imodoka nziza izinjira irimo za parfe zishobora gutuma izuru rirarikira hejuru haleluya ariko imana ntimanuke abandi bakagira ibyumweru bibiri bakagira ukwezi imana itavuga itagaragara nta byishimo biba mu bantu imana itubabari kado arabizi bakora ivugabutumwa iwacu habaga urwondo nta gahanda n'akamwe kari kigeze gakorwa twajyaga turukandagira rwaruha rugakama rugakama rugakamishwa n'ibirenge hari igiterane twakoze muri 2009 tugikorera ku nzu iri ahantu ku cyapa ariko bahita ngo ni mu gikombe iyo muntu twari twatiriye nawe ngo hatugirire imbabazi turahakandagira imvura yaradusanga buracya bajyaga bataha basoza ikitwa ngo ni kacyangugu twagiraga akazu katagira isima kagira ibitaka ariko tugatarama n'abagore n'abana yagira uvuga ko abana bari bonyine mu rugo tugataha saa yine cyagira ikiba kandi uruzigeze ziba ariko ikintu cyabaye icyo gihe cyari cyiza ni uko nyine wa mugani imikororombya igenda yinjira n'abantu amadini ya gipagani we yari amaze gutakaza agaciro bari bafite amasezerano y'ibyanditswe ngo bayakomora kuri ba sekuruza ngo bagendera ku isezerano Yakobo yavuze agiye gupfa ngo inkoni y'ubwami ngo ntizava kuri Yuda ngo kandi inkoni y'ubutware ngo ntizava mu birenge bye ngo kugeza igihe nyirayo azazira ngo bakahora bibuka iryo sezerano ngo bakibuka iryo Mose yavuze ngo Imana izabahaguruka izindi muhanuzi umeze nkanje ngo muzamwubahe izo ngo bakabihorana bakavuga ati ndanga byakunze umucunguzi azavuka reka mbabwire koroni be ubukene bube intambara zibe bene wacu bishwe ingazi nyagwe amaze atwikwe ikorona yica abantu ubundi kandi pararize ubukungu ariko hari amasezerano twubakiyeho imana hari icyo yavuze
tuzamureye Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Kandi isezerano rikomeye ry'Imana n'ukuzaba mu ijuru. N'ukuzaba mu ijuru. Iyo sezerano rihari. Reka mbabwire ikindi. Ngo abantu bari bicaye mu gikombe cy'igicucucu. Ngo bari bategereje kuzacungura. Uko dupfusha abantu tukarira kandi twongera kubabona. Ariko abicaranye isezerano. Hakika ya Mungu. Ngo horo bavuga ngo uzaza ryari. Uzaza ryari Yesu. Ngo wimi ingoma yawe. Ingoma ya mahoro. Abera baruhuke. Uzaza. Uzaza ryari Yesu. Ngo wimi ingoma yawe. Ingoma ya mahoro. Abera baruhuke. Baruwa ni yosezera. Witwa mu Kristo bita mu Kristo ariko ni bunyana. Ngo bahe mu kinyijana cha 16 atari umucuzi mu Bwongereza. Ngo yageze mu gicucu cy'ikombe cy'urupfu ahindura intwaro yari afite. Haravuga ngo ngiye ni chaperon ngo ndigishoboye. Kuko ngo yarahuye n'abagabo. Ngo bo muri rwa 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 babatasi. Baramubwira ngo iyo ngiyo sahagendwa. Ariko ijambo rya ngishimisha. Ngo yarababwiye ngo timurambwira impamvu yatuma umuntu atakomeza urugendo. Yemwe. Natangaye no kuri Imana y'ijuru. Cyagira umuntu uzakubwira impamvu yatuma udakomeza urugendo. Cyagira umugore uzakongorera ngo akubwire ngo iki giki cyatuma udakomeza urugendo. Cyagira umuhungu uzakubwira ngo impamvu yatuma udakomeza urugendo. Ntayihari. Mukirisitu yaravuze ngo ntimurambwira impamvu yatuma ngaruka. Baramubwira ngo genda wenyine iyo. Ahageze ngo ahindure asanga harakomeye. Ngo asanga uruhande rumwe ni umuhato. Ahandi ni uruhavu. Imbere ni umwijima. Ngo akabura uko atera intambwe. Yagira ngo aratera ibumoso. Akagwa muri wa muhato wa mworera. Yagira ngo aratera iburyo. Akagwa muri rya sare. Yagira ngo arakomeza imbere. Akabona umwijima. Waribwira inama ngo asenge amasengesho y'uburyo bwose. Ayo ngayo Yohana Pawulo yarayavuze mu gitabo cy'Abaheburayo. Yaravuze ngo usengeshe umwuka uburyo bwose bwo gusenga. Ayo niyo masengesho. Aho abari mu gikombe cy'igicucufu abona yaragisohotse. Ngo atangira kumva amajwi ngo amubwira ngo natuke Imana. Ngo icyamubabaje. Ngo yagize ngo niwe wabitekereje. Ngo agere hirya imbere. Ngo amenye kuko ari abadayimoni bamubwiraga. Ariko ngo icyamunejeje. Ngo yabonye abandi bagenzi bari muri urwo rugendo. Ngo aravuga ngo reka sindi nyakamwe. Hari abandi bari muri urwo rugendo. Aranese. Yemwe. Sikwebwe twenyine. Nuko yari yaravuze ngo asigaye njyewe njyewe. Imana yamubwira ngo imibare yawe yagupfanye. Gusa wagize agahinda kenshi kabaguye barimo nahawe. Iyo tubonye abantu bapfuye benshi tuba tugira ngo bose barashize. Haracyari abantu, haracyari intwari z'Imana. Imana iramubwira ngo wowe uri 2001. Haracyari ibindi 2007 bitarapfukamira abantu. Ariko yari azi ngo muri acocera gati niwe wenyine usigaye. Mu Kristo nawe avuye muri icyo gikombe cy'igicucurupfu. Yabonye abandi bagenzi. Warishima aravuga ngo urugendo si. Yesu yaje kugira ngo akure abari mu gicucucucucu. Abamara ubwoba kandi abasindagize. Amen. Babwire bene data nicyo cyatumye Yesu avuka. Avuka kubyo gikwiriye. Kwarubwira ngo nabakucungure. Turi kwicwa n'urubanza twamaje gutsinda. Niko kubera, niko kureba imatch ya Manchester United. Ukaba ari imatch ya Manchester City. Ziba mu mujyi umwe. Uri umufana wa Manchester United yaratsinze. Wowe utarabimenye. Bagasubizaho wa mukino. Ukajya ugira ubwoba ngo iracyatsindwa kandi yaratsinze. Uko mufite ubwoba bw'urubanza rwatsinze. Wari ahantu hatari radio, wari ahantu hatari WhatsApp, nta muntu wakubwiye. Ubonye umupira. Wabona umupira uratewe ati turatsinzwe. Kandi mwaratsinze 2-0. Yesu yatsinze paga. Yaravuze ngo izo gucungura isi birarangiye. Ahamagara ku ijwi rirenga. Ariko si umwanya wacu wo kwishyira mu byaha. Pawulo yaravuze ngo se dukore ibyaha nkana kugira ngo ubuntu bw'Imana bugwire ngo yabira agatsinda. Izi nyigisho zose mubona zinkonkwa busi zigisha ubuntu. Ubuntu butwigisha kudakora icyaha, ntabwo butwigisha gukora icyaha. Abazigisha izo nyigisho zose size ubuntu n'izubuyobe. Izo ubuntu muri imbyi yaravuze ngo ubuntu bw'Imana butangaje. Nibwo bwakuyeho imigozi. Zavuye se kuki, zavuye kugushaka kw'Imana yonyine. Yamba. None ubuntu bwakuye imigozi. None buri kwambika imigozi ukavuga ngo n'ubuntu. Kandi yo nibuse ibya Yesu uko yagiriwe bamubamba binyibutse inzaha wenda kibi yakoze ninjewe yazize y'umukiza. Reka mbabwire igihe kiragoye tuciteho. Reka mbabwire agaciro k'igihe. Nimara nasoreze ku bagabo bakoresha igihe neza barimo uyu nasomye nasoze ni ku minota 15. Igihe cyashize. Igihe kiragoye kandi kiraremereye. Nushaka kumenya agaciro k'igihe
uzabaza umunyeshuri wishyuye miliyoni umwaka umwe agatsinda azakubwira ko umwaka ari muremure. Nushaka kumenya agaciro baza umugore watwite inda y'umwana ashaka yikuramo, kuko hari abatwite inda z'abana badashaka bakarira. Wowe n'umugabo ngo umwana yarabacitse ngo bari barifungishije ngo barabaze none umugore yabirenzeho, umugore ati ni wowe, bakitana ba mwana kandi inda atari kinyendaro. Iyo niyo si moderne tugezemo, abantu bakarira bakagira ikiriyo umugore aratwite ariko yavuka akaba umwana w'isezerano bakunda kuruta abandi. Hari ikibari rero bivuze ngo nyapa damfa ilegitime, ngo nta mwana utubahirije amategeko. Icyakora ababyeyi bamuzara batubahirije amategeko ngo ariko we wevuse mu mugambi. Reka mbabwire rero, uwo mugore wari ushaka kubyara akamara amezi icyenda yamara akabyara umwana upfuye, yakubwira ngo amezi icyenda ni menshi? Reba umuntu wasinziriye akamara umunota umwe kuri aeroport indege ikamusiga, azakubwira ukuntu biye yiwe yapfuye na misiyo yari arimo yamurangiranye. Kandi nta muntu urakererwa ku kibuga cy'indege, ahubwo barazinduka abapolisi bakabaza ko mwaje mbere tudafite aho tubicaza. Ariko mu rusengero barakererwa cyane, nuko nta masezerano aba mu rusengero, amasezerano aba kuri aeroport no hanze. Nicyo gituma nta wudukererwa. Abasigara na biye batishyuye abagabo bakunda kuzinduka barabizi Bishop arahangaha, ni bakeya basigaranye amabiye. Ariko hano akenshi turakererwa n'iwacu kubera ko aho tuba tugiye hadafite agaciro ko kuzinduka hanze. Rego agaciro k'ikintu sesararete ni ukubura kwacu, ni n'umwanya n'ubushobozi ushobora kuri cya kintu niko gaciro kacu. Rero umunota umwe uzabaza umuntu mu isegonda imwe warase medaye kiya yambikwa kandi ari isegonda imwe barushanwa na mugenzi we. Muzarebe bariya birukwa ku mamoto n'abandi biruka ku magare isegonda imwe, umwe ababonye izahabu undi akabona umuringa. Uzabaza umuntu kiyerese n'akantu gatoya ku isegonda, umuntu azatera intambwe ya mbere cyangwa se azakira urupfu akisida muri TRC, imodoka yari igiye kubamena mu kantu kari munsi y'isegonda ifatwa n'igiti, azakubwira agaciro ka TRC. Uko igituma twonona igihe nuko tutigeze tukimenya. Buri wese afite amasegonda 86,400 buri munsi kuri konti yiwe y'amasegonda, uko twese turanganya igihe. Bishop aranganya igihe n'umwana w'umuhererezi utaramenya kuvuga cyangwa kwiga. Nababwiye ngo perezida wa Leta Zunze za Amerika aranganya igihe n'ikibuga cyo mu Rwanda gisabiriza. Gukoresha igihe rero ni ubuhanga. Wagura ibindi ariko ntiwagura igihe. Ntiwavuga ngo igihe iyo kigeze ntureka gupfa. Hari indirimbo ya za Ozoba wo muri Congo Brazzaville yari aririmbye ngo je tameno simyetiere ngo nkujyanye kwirimbi. Ati mbabarira nguhe $2,000 undi ati je tameno ndakujyanye. Ndaguha 15,000 francs ndakujyanye. Ndaguha amayero 100,000 je tameno. Igihe kigeze nta kiguzi uzitanga, koresha igihe cyawe neza. Reka nkubwire mwene data, agaciro k'igihe gukoresha neza cyangwa nabi igihe cyawe bimatayamo yawe, uko uzabishaka niko uzabigenza. Igihe gituma dukoresha ubuzima bwacu kugira agaciro, twagira ubuzima bwiza igihe nacyo tukagikoresha neza. Kubwire rero ko igihe kigoye, hari abagikoresheje neza igihe gusoza asomye uzakozwe n'iki ngo kuko Dawidi ngo amaze gukora ngo izo Imana ishaka mu gihe cye yarasinziriye, ngo ashirwa kuri ba sekuru arahora ariko ategereje kuza umuzuko w'abapfuye. Dawidi yabaye umwami aba ari umunyamasengesho. Il a été le roi et l'intercesseur d'Israël. Ni umugabo wihanye aravuga ngo meze nk'intumbi y'imbwa, umubiri wanjye wose urabora ngo nta hantu hazima mfite, amaze gukora icyaha na mukawuriyo Betishema aravuga ngo Mana ngo ntute kure y'amaso yawe. Imana imwitegereje ibona yakoze icyaha ariko yihanye avuye inyuma. Icyo Imana ireba, hari umunyabwenge wavuze ngo Imana ireba mu mitima yacu ngo ikatugenera ibyiza ngo ishingiye kubyo twatekereje. Mwana we twasifiwe. Reka nkubwire mwene data ko Imana umutima wawe muri iki gihe, hari umunyabwenge wavuze ngo urugingo wimye Imana ngo ni rwo ruzagukururira umuruho, ngo kandi ngo umuruho wawe gukomoka mu rugingo Imana idatuyemo. Ushobora kumvuga butumwa mwiza ariko ugira agashari, ka gashari rero niko bakubiye mu muruho wawe. Ushobora kuba umuririmbyi mwiza ariko ukunda abakobwa, uri umugabo ubakunda ko bakwambara nawe wambaye Imana, kandi nta wakwambara Imana ngo yambare n'ubusambanyi. Wava kuri podium ukumva byibuze wabasoma ukabahengeka kandi
ukabakubita za business temewe mugakora umunsi ngo urukundo wa Saint Valentin ta Saint Valentin mukobwa n'umuhungu batarashakana ntibaho Saint Valentin n'amateka akomeye yaturutse ku mupape wari uhari i Roma kimunayizi kimuzi n'amateka muzi WhatsApp igihe kimwe umwami yaravuze ngo abantu ntibashingirwa bakiri batoya ngo bareke gushingirwa kubera ko intambara zihari babanze barwana urugamba yanga kwamba kwabaho abahungu n'abakobwa batangira kwishingira Valante ngo abireba abona ubupagani bwinjiye mu rusengero abantu barabombora atangira kubashingira mu ibanga biza kumenyekana kwa kwajya ashingira uwo mwami aramwica bukeye haza kwima undi mwami wakuyeho gusenga ikigwamana aravuga ngo se uyu munsi twawusimbuza iki yibuka kuko abaye umupapa witwa Valentin amuhindura umutagatifu ahinduka Saint Valentin aravuga ngo rero tujye tumwibuka babihuza rero no kwa gushingira baravuga ngo kubera ko yakora gishingira ry'umuhungu n'umukobwa nirwo rukundo rwa Saint Valentin n'umugabo washingiwe si umukobwa utarashaka n'umuhungu mubyumve neza mudamu w'abasirimu mukagira amakuru make ubundi ubusirimu ni ukuba informe abantu benshi bazi ko ubusirimu ari ukwambara pasuri igera abantu bazi ko ubusirimu ari ugusiga amabere ku musozi abantu bazi ko si ibyo ubusirimu ni ukumenya amakuru kuko umuntu wese watinyutse yo kwambura umuntu wese watinyutse ashobora kwambura kandi Kigali ni umwe mu mijyi ikomeye yo mu isi abagore ubu ngubu bafite ikibazo cyo kwambara Imana yabimbwiye muri 2004 ngo le monde est vers la nudité pasteur arabizi ndabihanura ndabwira ngo Imana yambwiye ngo ishyiragana ku kwambara ubusa hano Kigali ni umwe mu mijyi ikomeye abantu bambara ubusa kandi si uhenze si ukomeye kuki babyitabiriye babwire bene data ibyo byose ubusirimu ni ukumenya amakuru abakobwa bishoye muri Saint Valentin batayizi kandi batarashakana n'umugabo n'umugore bashakana yemwe mwoga twaba abahungu n'abakobwa batarashakana mugende mwiyakirize fanta ku ruhande bana wese asifiwe Dawidi yarabikoze Mose yarabikoze yafashe igihe kiwe neza hari ikintu yabikoze icyatumye abe afatwa neza hari cyo yanze Pastor Kadowe ngo yanze kwitwa amaze gukura ngo yanze kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farao iyo umuntu amaze gukura hari ibyo yanga yishiki kwereka umuntu ko akiri muto nuko ahindura ahinduka nka balene arasama ibize byose bikaja mu nda balene ni nyamugumo iba mu nyanja igiye kurya irasama umusenyi amafi manini amatoya amazi y'ibiroho akeye zose zamara kwirongera mu gifu ngo irangana n'inzovu 24 nimurebe inda y'iyo nyamaswa rero cyamara kigafunga kabi nimukaje mwakira byose nimukaje mwukiza hari umunyabwenge wavuze ngira uri muri bibiliya uyu indi hazi wikandagira mu buki ngo nahi nshonje ngo nikibishe cyose kirayiryohera uko amasono yose saya abakristo twasura zose saya abakristo amba kutita dukora yose saya abakristo tugikora ari cy'Imana abantu bakiremera icuce mureke ibintu by'Imana bise n'Imana hari imbyino zose z'Imana ni zibanze zifite kumwuka ariko simvuze ngo hari ritme y'Imana oya nta ritme y'Imana kubera imico y'abantu ariko bituruka mu mutima nibyo bituma ritme ijanye n'umuco wawe ibima Mose yaranze mujye mwanga ibintu ntimukaje mukora ibintu kubera ko abandi babikoze basha umuntu akajya yambara agapantaro kagera ahangaha ntasogesi kagera aha kakujya kwa nyamukorikori nawe ukambare uzubanze umenye nimba ari cy'Imana ishaka hari abantu babaje Billy Graham ngo baramubaze ngo se ngo Billy Graham ngo ibi ngibi nabuze n'ibyaha bakomoka kuri universite ikomeye cyane yo muri Leta Zunze Amerika aramaze ngo si ibi nabyo n'ibyaha ngo arababwira ngo mwibaze ngo ijya nza kuba Yesu ngo ari we wambaye ibi ngo mwari kuzamwemera abahitite baramubwira ngo ntukongere kuvuga icyaha mu izina ngo ntukajye uvuga peshe ujye uvuga ngo se tinere si icyaha ni ikosa agiye kubabwira ngo se ne même pas agiye kubabwira arababwira ngo se ne même pas un péché c'est une abomination ngo si icyaha gusa ngo ahubwo ni sakirire bavandimwe mujye mwaka ikintu yahawe ni iki yayoboye abisiraheli avugana n'imana imbona ko aburahamu yavuye mu gihugu cy'iwabo imana yamubwira ngo haguruka arahaguruka agira mu gifu sezera ikintu yabaye yabasekuzo reka kubwire mwene da daniyeli yanze kuri ibyo kurya biterekejwe ibanga yemera amazi n'ibishyimbo arakunda agira umubiri mwiza
kandi amenye urimo bikaruda ahinda kwa gatatu mu tegisi bwabo azura abari bagiye gupfa abakonikoni n'abapfu abacumi n'abarose ahinda ku muyobozi wabo udakorana nabo ari kuhamagarwa abo bananiwe niko ushoboye kugira ngo abakonikoni n'abapfu muri bananirwa wowe Nehemia yari ibwami yanga kumushushana yari umuhereza w'ibwami haratangwa kubaka amarembo n'inkike zasenyutse n'ibituro by'abasekuruza byahiye reka nkubwire mwene data hari icyo nawe ushobora gukora kugira ngo igihe cyawe ukireke pe reka nsoze mbabwira rino jambo ese igihe kitugiraho imbaraga cyangwa twebwe tukigiraho imbaraga hari ibyo igihe bitugiraho imbaraga hari n'ibyo twitiranya ku gihe kidufite imbaraga muri corona abantu bagize ngo babujijwe gusenga bananirwa no gusenga n'umutima bakajya babwira bakagira ngo none barababwiye ngo n'umutima ntimusenge ariko bajya batekereza gucuruza umutima bakagira n'inyota ya fanta mu mutima ariko mu mutima ntibasenge ngo barababujije hari abantu bakinaga dame n'igisoro muri corona ndababaza ngo se mujya gusenga ngo ya nzatubujije igisoro cyo baracyemeye batoya ndashaka kubabwira ko tugira imbaraga ku gihe dutekereza ko ndabarahiye umuntu afite gusenga ntaba atasengera hari aho kadoya dusize ejo hahandi twarasengeye ejo bundi harya twarasengeye kandi abarimu ntibabimenye kandi twafashwe n'imbaraga kudasenga umuntu nakubwira ngo ntafite igihe cyo gusenga uzanamubwira ngo ntagire igihe cyo kubaho kuko iyo umuntu afite igihe cyo kubaho aba afite n'icyo gusenga ejo bundi hari umuntu wagize igisubizo cy'ikibazo yari afite arambwira ngo pasite nuko nkubwira gusa kugira ngo tubarete nuko yari iy'amakaro nubabonye igisubizo nirukiramo gusenga ngo niza kubiye ibiti nasenga kubera igisubizo cyari kibonetse nta hantu umuntu atasengera nta gihe umuntu atakorera imana upfa kuvuga ko ufite umutima wo kwikorera reka mbabwire nsoza ngo twaremewe gukorera imana impamvu yacu yo kubaho kwacu ni ugukorera imana kandi igihe cyacu kiriruta kuruta impaye amaguru iyo mose agiye kuririmba muri zaburi ya 92 yaravuze ngo twigishe kubara iminsi yacu ngo mu buryo dutunga imitima y'ubwenge agiye kuvuga muri imbyino zaburi zaburi gabanyijemo ibice bitanu simbivuga umwanya washize hari indirimbo bite ngo le psaume de penitence ngo ni zaburi z'imbabazi hakaba le psaume de reconnaissance za zaburi zo gutahura hakaba le psaume de supplication zaburi zo kwinginga hakaba le psaume royaux za zaburi ngo zo kuvuga icyubahiro cy'imana hakaba le psaume de reconnaissance zo gutahura izo zose nizo zarindwe mu iyo ndirimbo utwigishe kubara iminsi yacu uburyo dutunga imitima yacu iminsi yanjye irihuta kuruta inyampaye amaguru birahiga ariko ntibone ikifu ngo ma iminsi yanjye imbere yawe ngo ni kusa umuntu nubwo yakomeye ngo ameze nk'umuyaga ngo ninde wakize ubugingo bwe ngo butaje muri rwa rwego uko iminsi dusigaranye twese ntayo njyewe mfite imyaka 55 ubu ngubu naje mu rwanda mpamaze imyaka 28 cyangwa n'irindwi isi yenema bizwa ninongera kumara kiyo nimurebe namwe fata 27 wishyire kuri 55 83 nzayigeza mbiho kandi nimba nzaba ndiho ni ugukabya ko kubaho nta gaciro nzaba mfite nta jambo uzahabwa na nyuma y'imyaka 5 nitagira ikindi nkora gikomeye habe no kuntumira kwanjye kuzashira kandi tugushyira kubera ko nataye umuhamagaro kubera ko nshaje petero niko yavuze nk'ukiri muto ngo narikenyezaga ngo kandi nkijana aho ushaka ngo none ubu ngubu barandandahita bakanjana aho bashaka ngo kandi bakankenyeza hari ubunebwe buterwa n'imyaka budatewe n'umwuka icyo kandi urupfu rurabasatiriye ariko Pawulo yavuze neza ngo agakiza kacu karatwegereye ngo kuruta igihe cyose twizereye nshoje mbabwira bene data kubera ko ntarenze iminota dukore mu gihe gikwiriye kidakwiriye icyo ngicyo Pawulo yakibwiye Timoteyo arimo amusezera yamubwiye amagambo 5 ngo mu gusezera kubera yaramubwiye ngo yaramusezeraga icya kabiri ngo yamubwaga amabwiriza yo kuzayobora itorero icya gatatu ngo yamubwiraga imyifatire ya gishumba icya kane ngo yamubwira guhenebere rw'imperuka icya gatanu ngo yamubwira gukunda abantu bazakunda irari ariko agiye kumubwira aramubwira ngo ujye ubishyitegererezo mu ngeso zawe icya mbere mu byo uvuga kuko imvugo yakirarema ngo no mu ngeso zawe ngo no mu kwizera ngo no kubyo mu rukundo ngo no kugira umutima uboneye amuha rekomanda 6 aramubwira ngo icya mbere ujye usoma icya kabiri ngo uhugure icya gatatu ngo wigishe kugira ngo wikizanye n'abakumva asoza avuga gutya ngo ukore mu gihe gikwiye ikidakwiye imana y'aburahamu duhana nimwe ariko pasiteri atarahaguruka bakumbabarira gatoya bagutanga dusoze
mwe ndabasuhuje abo tutaza kubonana ariko iminsi tumaze tuzabanza ari gatoya agasozi kamanuka inka kazamuka hinda bishop rero muzadusure zadusure namwe zamanuke rwose usure icyo ni ukuri iyo recommendation yawe uyiteho nisabiye mu ruhame kato uzadusure n'ubundi niho watangiriye uzaze kurunguruka twashimye rero mugenzi wanjye yaravuze ati se ko naringeza ha bwana sifuka kandi ko niko kugira ikibazo mu ikanisa kibagira ibibazo tuzamure Yesu w'i Nazareti haleluya atukuzwe kandi nanje narindangije nyine kubera impamvu ariko gambonye mwene datu bya uko turi abusengero rumwe ndaca imana itakoze ntacyo twayituye imana
kansenge kansenge mani wamusha none tititusa sose mose nkaba tuje nimba hari abantu bifuza gusohoka nihangane iminota itatu nimba zabakungira ariko ndashize itegeko gikubagaho bibaye bakungiye urase soze senga turi kumwe nawe Demetra bashimye wenda turaza kubona n'abantu bake cyane abo tutabonana Imana ibahumisha Imana ntiyabikunda tuzongere tubonane ngiye kurangiza ku ijambo Bishop umuntu gutumirwa mu rusengero umwaka ubashira undi ukaza imyaka ikaba icumi nk'uko icyo Imana iba yaramushatseho kandi n'uko aba yaritwararitse ku gatuti icyo ni ikintu gikomeye ariko kubona umugisha w'itorero gutumira buri munsi nuko ufite umugisha wo kubona inshuti ayo ni amagambo abiri navuga ubuhamya bwacu ntukigihe hari umugabo uherutse kuvuga ijambo rikomeye aravuga ngo ikintu kitazakorwa mu ikanisa cyangwa mu rusengero barimo batanga ubuhamya bw'umuntu nta muntu bazahamya nabi niba buri izo bavuga bazavuga ko yari azi guhinga ngo ariko kandi nta muntu uzagira icyo afashwa n'ubuhamya waba nubwo babwira mubwiza ureke dushimire inzu tugifite umwuka tureke kuzabivuga nyuma turabakunda abakozi b'imana imana ya burahamu na isaka nako ibaduhe umugisha reka se naringize gutyo igihe ni kinini kandi abantu bitwaza ko batagira igihe ariko nimba ufite igihe cyo kubaho kirangana n'icyo gukorera imana akantu kandi mbabwira umurimo ukomeye si ugukora ibifatika Joyce Meyer yaravuze ngo itara rimugirira akamaro ngo si iryo muri salo ngo ni iryo mu gikari ngo kuko muri salo arahamenyereye ngo habe n'ubwo umwijima wahaba ngo yatambuka kuko azi ibintu uko bipanze ngo arikwiriye hanze mu mwijima witara niho rigomba kumurika nshatse kubabwira iki nta murimo utundi umurimo utundi ni uw'umuntu yakoranye umwete Geraldine araririmba ngo umurimo utakoranye ukundo tuzawuhembera abantu bakunda ubuyobozi bagakunda ivuga butumwa ariko sibyo bikubiye mu migisha yanyu imigisha yanyu ikubiye mu cyo mwakora cyose ikanezeza Imana reka nkubwire ko nimba ufite umwanya wo kubaho ufite n'uwo gukora uzasengera muri biro uzabona pose ureke kujya kuri interineti uyigabanye mu bice bibiri usenge Imana ntikunda igihe kirekire ikunda igihe gihuje n'umutima Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo nzamuye icyubahiro cyawe aya masaha mvuze imirimo ikomeye wakoze ndashobora gusobanura uyu munsi warawupanze upangira itorero ryose ringana gutya ntacyo urawumpangira utangizwa kurya tugomba gutanga tudatunze twakoze kubiga byawe si umutungo wacu tubifite mu mitiba no mu bigega tidutunze rino jambi wacu kwa se ibintu no kwa muyoboke titurigira icyangugu titurigira aho ntuye ku mudugudu wo kwa Musinga iri jambo sindi tunze ni ubutunzi bwihariye wankoreyemo kugira ngo ubwoko bwawe bwakire mana upfa umugisha kubera ko wankoresheje uwo mugisha itoro rya Fosquare ryantumiye ku mukozi w'Imana were kuri Bishop ugeze ku mwana muto yavuse vuba hangaha muri ritorero ndagushimiye nyagora ku ngoma kuko ukora ibintu kandi ukanyuranya ibihe igihe gikomeye shafu cy'imyaka ibiri twari twaraburanye none ukinguye imiryango n'amadirisha turaru titubonanye gusa ahubwo turahuye